deep is deep is like stari kutunga bugufi bakore subscribe. Twagarutse twirukanka twihuta cyane bajye bavuga ngo burya ngo dukora ama episode ni ama episode nta bintu byo guhagarika. Ah guys, mushobora kumbwira uyu muhungu muri kureba imbere ya kamera zacu, uwo muhungu ninde? Ndabaza wowe Philibert, ndabaza wowe Fanny, ndabaza wowe Isaac mukunda kuba muri kuri Rwanda Paparazzi TV, mbega dushiraho ikiganiro mwakimenye. Ni mwebwe mbaza uyu muhungu mureba imbere ya kamera hano ninde? Hanyuma uyu mukobwa we mureba imbere ya kamera ninde? Uburamuzi ubugiye guhita muvuga ngo yune Nicole. Aha guys, twagarutse twihuta cyane mu kiganiro lifestyle. Nkuko murimo murabibona, ibyamamare turi kumwe nabyo hano murabizi ku kiganiro. Ari ikiganiro kiba kivuga ku buzima bw'abakinnyi ba sinema hano mu Rwanda ndetse na comedy. Nkuko hano muri lifestyle ni home, nababwiye ko ari home zanjye musanga ibyamamare byose byo mu Rwanda. Reka ndeke gutinda mu magambo cyane, hanyuma twakire kwihuse cyane uwo mureba hano ku ruhande. Tahera kuri uyu muhungu, hanyuma abibwiye guys, bro twakwakiriye. Why karibu kuri Rwanda Paparazzi TV. Yeah man. It's your boy Navi. Mungu wanyu yita Navi. Navi. Navi uzwi mu bicyo zihe uzwi he? Cyane uzwi muri comedy cyane. Okay. Ariko ntabwo ari byo nkora cyane. Ntabwo ari byo ukora cyane. Nicyo ndiho uzwi cyane. Okay. Dusubiye ku ruhande, uyu wengira ngo ni ikizigenza muramuzi cyane muri mu butumwa bugufi nk'uko musanzwe mumenyereye. Nawe twakwakiriye, gira icyo ubwira abakunzi bawe Nika. Ko bakunda gusa nta kindi. Nika ko bakunda. Hari umuntu uvuga ati jyewe rwose mu kiganiro duherutse gukorana nawe yaravuze ati jyewe ikiganiro mukora simbonemo Nicole ntabwo njya nishima. Ndamubwira ntukagire ikibazo zaduhora tumugarura buri munsi. Bamwe mu bakunzi bawe bagenda batubwira ayo magambo. Navi, umeze ute? Urakomeye cyane. Uyu munsi tukwicaje n'umukobwa witwa Nicole ukina mu butumwa bugufi. Mwese muri abakinnyi ba filime. Hanyuma mbere yuko tumujyaho cyane, kuko we aramenyerewe hano kuri Rwanda Paparazzi TV, ndabona ari wowe mushya kuri hano kuri Rwanda Paparazzi, ndashaka utwibwireho gatoya nk'abantu batakuzi. Ariko nkanjye ndakuzi, ariko abatakuzi ndashaka utwibwireho gatoya mu buzima bwawe, unatubwire n'ukuntu wageze wisanze muri filime nziza tukubonamo za action. Amen. Yeah. Okay, cyane kugira ngo abatanzi bamenye uyu munsi banyita Navi, aba ndi umwakteri mwiza birenze kuri ibyo, nkaba ndi n'umwanditsi w'indirimbo. Uri n'umuhanzi? Nkaba ndi n'umuhanzi. Okay. Nkaba mfite n'indirimbo nshyashya izasohoka next week, bakaba bayita Au Revoir. Akaba ari Navi, umuhungu bita DS Dollar. Good. Yeah man, it's a nice song. Cyo nzi cyo bazanyemera cyane. Wisanze gute mu gukina filime kandi ufite impano yo guhanze? Ndibuka nisanga ibintu bya filime ubwo nigiye nari mfite ikigurupe bakitaga Big Mind, cyari ikigurupe nafashaga abana kwiga imyacting, ariko icyo gihe ntabwo ngewe nakinaga filime, nubwo nari umwacting, ntabwo nactingaga cyayikinisha. So ubwo nza gukubitana n'umusore bita Kiraman iyo minsi, ariko icyo gihe ubwo nari maze kwandika nice songs nziha abahanzi zivayibinga tudiringa n'abahanzi bari big. So urumva ntabwo numvaga ibyo byakubita nabijyamo cyangwa ibintu bya filime nizo. Ubwo numvaga ko nafasha abana nkabazamura, ariko njye nikorera bya bindi byanjye kuko n'ibintu nize nize amategeko nize law. Urumva ntabwo byari bihuye ko tujye wisanga umuntu wize amategeko ari muri komite. Urumva nari umuntu uri aho ngaho utavuga, navugishaga igitabo tu. So nza gukubita n'umusore bita Kiraman, aza kuzanyegera icyo gihe katari kafatwa neza, ariko nyine ubona ko afite ari ku rugendo rwiza.
yaza kunyigira abona afite class nziza yati na rero abana ni andura ubigishime acting ikabari zati bano twabagira iki tsinda no tubigisha acting ukanakina no mu byacu urabyumva gute dukoze bino bintu none ngiye kwera ko nabonye kabikunda cyane arasanzwe abikora ndamumva ko nari uri haruje umuntu aza kukwegera bitewe nibinakora utabumva ari ikintu rufite wakimwigekaho kubera ko abagishoboye ese mfata rya tsinda rimwigekaho nayo no guhera uyu munsi yatsinda ni uburyo bushya yego igihe rero kamumeze muri staff zanjye nawe kuri n'itsinda rizamuka kuko twari dufite nuko namubyeye nize amategeko ngo leta yari providing some space yari providing ahantu ho gutoreza abana nanakuramo n'akazi kanjye so ubwo ngubwo biba ngombwa yuko kiramani duhura kuri uwo munsi tumaze guhura mu bitekerezo bye numva biri so strong namenye ati n'abana bafate ndibuka ubwo munsi nari natangiye kuririmba nari nsohoye indirimbo bita Madonna nari recording huge niyo maze kuyisohora indirimbo nkora video ya Sami na Sinta nibo bayikoze nibyo urumva so indirimbo bayikoze kugira ngo ninjiye muri komedi rero ntibyaje nibyo dushaka inambara niyo yabereye uruke ntabwo ngira ntabwo ngira ibyo kwikaragira abantu cyangwa se urumva ari umuntu ukubita inyundo so uwo munsi rero nasohoye indirimbo yanjye hari habaye igitaramo muri Car Free Zone ubwo hari icyo nsimbutse ndaza kubisubiraho nyuma ngera kiramanu ya tube strong ngo ndabigaruka nyuma ngo nakubwiye inzira yo kwinjira muri komedi rero uko akutinga so noneho ubwo hari habaye igitaramo muri Car Free Zone igitaramo hari ari Vice Mayor ndaga parfe muri Kigali urumva hari n'abandi bayobozi ariko aribo bateguye igitaramo n'imbuzi z'ibitaramo by'abaga muri Car Free Zone aribwo ba Bitwe na Bushari baririmbye batari baka cyane ubwo ngubwo hari Philip Peter ni wari MC na Nario ubundi Renzo batari bashwana bose noneho bari amahomi ubwo Renzo ari ku byuma Philip Peter ari ku misinga hari n'abahanzi bari aho noneho ubwo ngubwo ngewe kubera ko muri iyo minsi rero bamaze kunura mu karere bamaze kunura nk'uhagarariye abahanzi mu karere ka Nyarugenge so urumva ari byinshi utanze ariko hari ibintu bimeze ndimo ndagenda numvamo ibintu so ubwo ngubwo umunsi ndavuga ati nk'umuhanzi bamaze gutora Kamembe perezida w'abahanzi mu karere ka Nyarugenge urumva bafite ubusa baza kuririmba ndabayoboye nubwo ndabizi so ejo ndavuga ati ariko nanjye mfite ingoma perezida noneho rero kajya gupresentinga igikorwa urumva kuko niyumvagamo umuziki n'imyandikire yanjye yatandukanye bro kuko kuri mfite indirimbo nanjye zirabominga so ndavuga ati let me go and perform kanyere nyiriki performing ako nakunda gukora udushow ariko nyine nihisha ubwo rero nerwi ndavuga ati ubwo nawe perezida w'abahanzi reka noneho nzi mashumike yego ubwo ndaje tugeze stage hari igitaramo cyatangiye kirashyushye n'ubwo ndaza negera vice kubera ko urabyumva ba Philip Peter ntabwo ari banze yego negera ndamwegera umuyobozi ndamubwira ati noneho ngewe ndi perezida w'abahanzi kandi afite n'ingoma itwika kandi afite na vibe za gihanzi noneho ngiye ma stage iyi ni performing inerereka abantu itara ni introducinga me ame president so ubwo nari mfite nyine ako kantu byumva karirwe ubwo Philip Peter vice mayor yanjye ati wowe genda nacyo ugira uriya mudije aze hano ahita aguma presenting ibikorwa byawe atangiye nabamagara Philip Peter iyi nimba arabonye ko nyine ashobora kuba afite ukuntu abibonye nimba arabonye ko umusuzuge nimba ko ntigeze mugende mwisi atari ugeze umwegera kwambwira rero umubwira ati uyu mwana wanjye uhita umushyira kuri stage akora iki ubwo bagushemye barangije agiye kuyomerera ati kugira ikigo kirangire ubwo ndamubwira ati umusaza nta kagomba kamwe wacishamo njye nikubitire rusumetere azashumike umusaza niyo amurinda ibibaho noneho mbere yuko performing ubwo umuyobozi yarabimbwiye ndahamagara umubebe wanjye nari mfite umufaransa w'umuzungu bebe umuzungu yati no bebe ukuntu bimeze ndaza guperforminga nk'umuhanzi kuko rudiya yari nk'umuhanzi ukomeye urumva ukomeye kuko ntiyihagarariye abahanzi urumva stage ndayifite ndi of course namaze kuba shuwa dire ko stage nyifite nawe yati no bebe wowe uzi guhagarara kuri imbere stage nyine niba ndi kuririmba kureba hafi kugira abantu babone kuri shuwa urumva ni umuzungu of course ugomba kumutwikiraho urumva Philip Peter urumva
rwose ubwo mbebe ndamuzanye mwegeze imera bya mwegeze imera baby now you wait I'm going to perform yeah as long as I jump on I'll be calling you so that people they understand ko buryo banoze gusobanukirwa kandi bishira wanje eh ndumbe umuzungu dore ngo uyihana no muri telefone dore ngo turi kumureba yes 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 now it's my beautiful beard yeah so ubwo ngubwo mushira ngaho bwana urumva mu byo mise no gumba bibina n'ingufatishije anamufatisha mu system yo kundi umuhanzi urumva nagomba ngo yahaje n'isi n'ingufatishije nagomba gutwikaho ngaho kugira ngo umweme ite mweme zina yose urumva na buri kintu cyose gishoboka fara buri kunyumva ni nako buri kintu cyose gishoboka nagomba ugikora bya mafumbi ubwo ndareba uko byarangiye uko ubwo ngo ndazanye gira film pitanye yatu bahari duke performing none bwo bafite machine urumva indirimbo yawe mujyaga kiri kuri YouTube akahita yajya kuri YouTube akayireba yego namwitse igihe turiye Madonna na Supra n'uyitukira bibyanye ati ntabwo nabikora utabanje kubaza abayobozi yego ndahita noneho ndahita nibaza abayobozi bose baranyemerera mpamagara Phil Peter arasa nawe baramubwira oh no Phil Peter umuhanzi avuye bamushyira ku buryo akanga kumpamagara kuri stage pro hey you know listen akavuga ibindi bintu simwe murara ni mutima oh no ngahita nijya kumugura ya ubu ngahita niruka ngajya kumugura just wait the program you know insist amubeshya beshya akagaruka inyuma nguruka azagera ku mupepe ngahera kuri fiyani wasaidi Ko twa ndirimbo kwa Ames. Ngeze kwa ngira kwa Ames nzo ni ati ndirimbo ye. Ndirimbo rego. Eh. Yeti yewe no no. Ya nzo ngana meza ma. Icyo rero somana meza. Yo tano na fikora meze. Ku ina gwa magara ndeta gutwikira. Ndagutwikira. Man Philip tango ni mutago. Eh, rumbere ko yakubujije kujya. Man yambujije kujya ku stage no. Akajya hamagara abaji urumva. Abandi bantu kene ni Salima. Ndaba piti badashona. Urumva. Man, nanyi nyine no. Nu jewe nayo masuka nayo mfite like nayo bazi kugira nka trauma kubera ko bebe wanjye ndiye yaje urumva aba peti no no kubera je message bi group byanjye byose ndaza kubashuka yawe wewe aba peti bose barahunga buri ndiye ko na eh eh we ubyumva ariko papa ko kumugana utete kandi ustena ba sita eh umva Peter ahamagara Bruce Melodima nzikagiye kwamagara ngewe kandi Bruce Melodima nama kuririmbira byumva upcoming ati n'ugikora ku stage yaramuhamagaye Deep is like stari kutunga bugufu bakore subscribe What's going on? Baby just wait, cool down. Ndaza kujya ndaza kujya wihangana ubwo ngo numva bamenye nk'amazi urumva wese byabaye urumva namaze gutera positive inkweto ayi sinaba iki cyose yari yamenye mo hose yari yanyambitse kabisa yataje iki gene fitinse sibiri bigira ngaga gusa ngo bibaranye ati pipa agira ngo ndi kwipi pipa Urabyumva bro? Yes. None ubu ngubwo amaga Bruce Melody. Ndavuga turi ku gambaga Bruce Melody. Wenda reka none harangize. None ngite akiraho none wenda ndangize umukondo w'utuganyo. Urumva ariko ibyo bintu byose bikoze ari uko umuyobozi agiye. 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 Man, ubwo uhita ngiye kwa ngira kwa Anthony none nzo ukina nkurira mbabara uhita ukina songo. Basi. Nya basi ndemeze. Yuko yo ndirimbe nari ko ndi n'umwanzi basi. Era no kumugikira ku Philip Tanguri bwa nyuma na meta numva ndamuzinutswe bwo ndaramubabariye ariko sinzi ko nabo ndamubabariye neza n'uri amubabarira kuko ukibasha kuza muri interview ukabivuga n'uri amubabarira fresh azagusaba imbabazi kwa ariko hari n'andi byafashije ndako ko yangiye hari umwanzuro byamaye bituma nyinge mu bindi so ngubwo Bruce Melody yaje kuririmba ku stage. Uziye ni Philip Tyson akora none. Kwemeza ko none bati pipa narakaye. Yego. Urumva? Yise afata microphone. Lezo yara please my song. Yego. Ubwo urumva ya please my song lezo yaje yambiye tino ndeta muhamagara. Lezo sisi kana gibe kujye bi. Urumva? None agipenga my song. Philip Tyson afata micro tu. Akita ku stage. Ngo gicwe kirarangiye bro. Yewe. Nesimura. Baby yarumagara bro. Nesimura.
Ese ngo ukabije kinyamura ukafuriye tani kaga abahanzi bazaperforminga ukirumva kishiramo generic bibi wanje ko nyinje nzahimba next week kandi ndi kubihimba mama man fipitara mu mbiro mu munsi mama yeah pole sana yego nani bitudas eh nabwo se none nabwo se mama kubiye ngo ko ndi kukamiza kangiza muri comedy mama bitse mu gitondo ndi kumwe no muri gange bitakira mama nyine none ko yarangira ati akunabye umbona washobora acting. Mhm. Haraburiki. Eh ndabona ubundi haraburiki. Muzika mu bindi bintu. Wakoze imyuka za supporting umuziki. Yego. Aya tumanje nakora comedy bro. Mhm. Kido mu mategeko bro. Bro ba. Ariko nyine wowe kubera ko irasazwa birimo hari kintu yambonagamo. Mhm. Eh yarambye ati kira. Kana ya tumanje nge mbona wasitse abana aho kugirinzi no gu. Birenze nibyo uri gutekereza. Kubera ko nge ndu umuntu bro. Ndu umuntu wewe nge approach zanjye kwa approachinga byaranyubahe. Okay. Byaranyuroheraga. Urumva? So akagende muri ibintu cyane kuganiza abana cyane kubatoza kugatuma type ashaka kuba mu good actor. Okay. Ahita avuga ati nta nge no nundi ashaka yuko mushyira muri comedy. Ya tumanje muza bategeka ndu cyane ko nibyo byashoboka. Urumva gahinda ndashoboka yatari. Urumva bro ambiye no yo kwiteri turebe okay man twaje ku munsi wa mbere ku mafaranga ya kira y'iki byose tugegeze ku munsi wa mbere tugiye gushutinga dukora video yari rwasirira byataze yari n'ubwa mbere abantu nabonaga mu gihugu ry'iyo byose ariko simenye ko maybe hari ikindi kintu bifite twarakoze video imwe video yarasohotse gisohoka gutya Mandije turaseka twese. Noneho rero no guseka wenda tinyaga no kuipostinga avuga ati mataza kumbona iki n'iki. Ariko nani cyaje gutya bibi wanjye abona ka video ka mbere. It babe. This ah ni byiza. Eh. Ande ni byiza. Benga mu kurunga. Naye muri aka fi mu guru bara. Eh muri ya show, muri ya show, right. Muzungu cyo wese kandi gato ma kikaba something. Benda ibyo ndabizi cyane. Nabantu bakunda ibintu biri biri true. Warambye ati babe. Kano kano wakozi kani so good. It's my first time to see you like this pretending. Nabia yeye guru gamba boy. Nabuga tikuwe. Nabia tuni wina na gariyoshi. Nuno muzi ya hands. Nuno muzi ya izi ya chuo. Force ya tani. Vya ni agora wana dukui karagahas. Zini yangu yewe. Ibi binda. Yanze. Nda kuanze. Ali. Nubera kuanze. Yanze chish. Aliya. Timan urumva urumva amaze kumbira gutyo avuga ati n'umusaza yamusekeje reka tubikore reka tubikore tubikore tugiye se tubana kibonke cyangwa kibonke kibonke atatwegera avuga ati bano basaza nshaka ko ngiye mbakurisha kwicana yanjye yego urumva iki gihe twakora nta munyu ukora nyine dukurira free ya niko bimera buri gihe iyo tangiye ngo ni abantu peace yes urumva twese tutangiye n'ahantu heza urumva bro urumva yamaze kubona nyine namugira ati nubwo bya chance ariko byagize iki byansekeje byanjye urumva naraye ati ubwo nyine nabwo nahise supporting ariko yarasetse yarasetse amahirwe yadukubise tukutana kibonke twadutangiye nyine guhana kibonke yego yego akora byumva ubwo namunye wari urimo yari gukora nyine niko bimera yari niko bimera kenshi cyumva mwe bya so ubwo ngo twatugiye kwa kibonke tandi gukora ariko ngo twatangiye tuvuga ati like tubishye mu mutima mwe nyine tubikore tugiye kiramani noneho yarafite yakinaga kwa nyakso yego akina kwa urumva twegwe ntabwo yemerewe gukina handi hamwe yego twe twemera no twe twe yaravuze ati none na vi tugiye gufasha gufata ba tipe ari mu tipe bita Dave na Bobo noneho nimbo zamuke murazamuka ndabita muzo none nange kurangiza ibintu ufite kwa nyakso twe twica batana tangira kazi tangira kazi ariko man twegwe twarirebaga tukara nini dukina tubona ko at least ni mukina gubwo guta yahuye nyine ni muzi urumva kandi musobanukiwe none ndavuga ati okay reka byinjire turaje ninjire nta bishinyiko hi ninjire nta bishinyiko ubu tutanya dutanya ubundi twari dufite akantu kavuga ngo nimba ari tubayeho mu mahoro kubaka ubu tuba hejuru ubu twabyira kwa gaya ati ubu tuba hejuru tubayeho mu mahoro twubaka ubu tuba hejuru
ubwo mano twa tumaze kugera he twitwibira he ubwo iyo tugeze ku production yagiye ubutubahesho eh amen so ngubwo eh dukutana abahungu bacu twa dutangiye icyo bita nyine committee ya tavuga ati tugiye gushyiramo imbaraga noneho tubikore fresh nyine bize bifite umwuka wa danje ubu ngubwo rero ngo twatangiye kwa na kibonke video ya mbere twakoze umunsi umwe ifite 10 Sure. Yeah, sure dear. You got to be chumi ku munsi umwe urumva nyine byari ibintu biri so good. Ibihumbi 10. Eke ibihumbi 10 no no turavuga ati no nubwo twari byinyi ibihumbi 10 bivuze ati if we make something better. Dukoze ikintu kiryoshye cyane. Bari bana audience. Urumva kandi yuko ubu ngubwo twese turi ba underground ni ni video ya mbere na mu actor urenze urimo. Urabyumva? Turavuga ati ubwo no nubwo ari video ya mbere katugize kuri video ya kabiri. Tukora video ya kabiri 30. Urumva rero twari twakomeza muri mbere. Urumva mwari namaze kuba abastar. Yes. Aho tumaze gukora video ya kabiri igira 30 n'ubwo twese tuvuga ati twabikora. Twakora komedi. Yes. Umunsi wa mbere 10,000. Umunsi wa kabiri 30,000. Eh, umwe na birimo neza. Kandi ubukira no muri 10,000 30,000. Yego. Na mustar rim. Turi abantu. Ni mwebwe gusa. Kwenyine gusa abantu batwikundiye pe. Yes. Urumva bro? Nubwo tugera igihe turimo turamuha Clapton aratubwira ati basore banjye rero mfite biri kumvuna cyane kubera ko umuturanyi asaba kubanza kumufuka singo byatari cyane yewe urumva ubwo ngo yafite aka budget kuri dushutinga n'iki cyose ariko umuturanyi atamwitayeho cyane rero n'iyo kanite ku muturanyi maze muzamura be strong rero kuba dealinga nyuma tudealinga ku bindi urumva yaragiye kuturekura nta ndi soko dufite ariko twe tumaze kumenyekana uca muri karitsi abantu bagaseka ahantu kuki gihe batwitaga ngiye banyitaga nzungu muri iyo filime zahiye bayita inshuti nyanshuti yego inzungu akaba humabwa na rubyogo yego eh hano akaba na rupacu ubwo ba tuvuye he tuvuye mu giturage cyo kwerekana ukuntu abaga ashaka kuva mu giturage akaza akabafatana nyine abari Kigali so birahagaze hagaze rero icyo gihe byese bikomera kugira ko urumva nta manager twe dufite twaba dukeneye kubona undi muntu umeze neza kuko tuvuye kwa Kibonko urumva of course ntabwo wavuye kwa Kibonko tujye gushaka kandi gacana gaciriritse ubwo icyo gihe twese tubona kese tujya kuri Kigali Nation dutangiye icyo bita comedy Pepe Pepe si n'intwari ibonye dukoze Pepe irakundwa noneho mu byo noneho twebwe sisteme twakoze kuri YouTube tugatanga noneho tukaba tujya muri baba DJ nta limited ishize ukuntu babyita hano utanga video ya supply mu gihugu urumva bro noneho kuri byagenze twabaye kuri YouTube tukagira views niba tugize 50,000 muri karitsiye kwahashumitse mwa hashumitse kandi igihe kimwe naje hano muri kwanya bari bamagaye hano kwa Nemrese kwa campus kwa hai hano kuri no za kwa campus wa ka gaza wa Frax kandi nabandi bose ariko bro kwanyoga muri kuri dori yarahuse abantu tongo tongo zo abo beti bwana utoya abantu bakuru ikini nibaza ati kwe kibanze cyane kandi kuri YouTube views zitari nyinshi cyane zitari nyinshi cyane bro kumbi twebwe ya system yatanga mu batije man abantu baragiye baratumira bro bwije niko wa bandi bakunga kuri YouTube no muri hasa bakaba bakarani iki byose barakuze nanyira kuvuga ati no biragoye kuza ugendisha amaguru urumva akantu kaje bongo kwa Pepe twari tutangiye kubona agafaranga gake gake ati rero bintu ugomba kwitsimba kugira ngo n'amaniga amenye ko byakataje gufata ubwo nyine ubwo ni ukusuka kuri mashi wanjye ubwo niba ushaka kugenda n'amaguru gufata tukavimba umuhanda nyine nava mu wa mukomedi w'umuzungu urumva nari siriye kurusha ba bajama so ndavuga ati nuko bigenda sawa ubwo tuba tubonye chance noneho tuba tubonye chance yuko X atubwira ati noneho muze dukorana kuri Kigali kuri X Nation X Nation gasuka imaze kuva zamutse X Nation ubwo tuba tugiye kuri X Nation ngo nakira mahe noneho muri Pepe rero twari twamaze kwifatanya ubwo tabitse zahuye umusirikare hamwe n'umukomedi wana no tuba twinjiye X Nation kabisa bwo mu gukora amabara twakoze amabara kuko hejuru hejuru ariko yes twabyumve murabyumvise abenshi abari gukurikira Rwanda Paparazzi TV muramwumvise umuhungu wanyu Navi ibyo avuze byari byinshi mwumvise ko yagiye aseba gakeya cyane imbere y'umukunzi ariko umuntu yagukunze bigizwemo n'uruhare nanjye rivuge na Philip ndabicyo
Nicole, uyu munsi uri kumwe n'umustar mugenzi wawe. Jewe nabasanze muri kumwe mukoranye ikiganiro. Ari wowe nawe ninde wasabye undi ngo duhurire muri lifestyle ndashaka. Ninde wasabye undi igaza? Ni wowe yawe insabye. Nizi filme nawe umaze kuvuga zaba z'ubutumwa bugufi zaba n'izindi kinyemo nawe ngaho twumve uyu dusanza ari nka zirindwe ya mbere ubutumwa bugufi okay ya kabiri ni houseboy okay ya gatatu ni subcomedy okay ya kane yitwa ninja okay ya gatanu yitwa trend okay kare trend ni ko okay wagize n'izindi ubesha kugira ngo ugwize ku mubari wa oya ntabwo nyeze gushaka ariko ubwo zigire uri nta mafaranga kugira cyangwa yes uko ugomba gukina baba ugomba kukwishyura ese ugomba gukorera ubusa ko waje gukamuta Beni tuko naje kukamoto sana. Naje ndeye. Hapo si. Mmoja wangu yapalitse. Eh, yangali tu. Naje yapalika ni namu. Egari ni jumisha kakumba utea. Eh, kakumba utea. Ya usiende. Ya usiende. Wakarabi haka nari jivu chini kumbu mwe agao hanzi ni mkambo kwa kujenda na kamoto. Eh. Kujenda kuche namu ya kakumba wabihaz. Guys, ichigani rono uryohe, ichigani roni chiza. Ubushize twaberetse Killerman, uyu munsi tuberetse Navi. Noneho undi munsi nanone tuzabereka undi mugenzi wabo nawe hanyuma tumuzane narababwiye ikiganiro lifestyle ntabwo kibamo abakinyo gutumwa bugufi gusa kibamo buri mukinyi wa sinema n'uwa comedy
hano niho muzajya mubasanga bose mbega burumwe ahaza akavuga ibigwi bye akatubwira ibyo afite hanyuma reka dusimbuke nibiba ngombwa unatubeshe niba uzizi kuri utubeshe ngiye kuri kuri Navi Navi uyu munsi kina filime mu Rwanda kandi maze kwandika izina yewe ushaka unafite n'umufiance wawe w'umuzungu ni iki bimaze kukugeza okay icyo navuga ngo bimaze kugezaho ni ibintu byinshi bro okay ni ibintu byinshi kubera ko ngo ufite inshuti nyinshi cya mbere cya kabiri sinshobora kubwirirwa okay ariko twe twatangiye kwakitinga dutinye inzara yego urumva sinshobora kubwirirwa yego icya gatatu urumva si ikibazo nta kibazo ariko ibindi bibazo byose bishoboka ngira team yanjye n'abafana mu bantu nkunda barafite tukabikera urumva nabonye imbaraga zikomeye cyane ye ikindi okay Ura kera nyaga nkunda kubona like ara kubona abakobwa banyu kimba cyane bakoyoka nyuma ariko narabona iyo chance kuko kihara sindi buna bivuga ariko ubu ngubu nyine ngomba kati rero birashimisha binyereka ko ari aho ngeze ikindi ituhanye na marongo nabaravuga byinshi birangije ba marongo tu Urabuze uti ufashe hasi nibuke ubuyita abakobwa banyirukangagaho ariko none wugura bakatira ubu ndabakatira bro nose bakumirwa none se ko nyine ndabakatira mu kubakatira kwawe nibyo wishizemo cyangwa wabanga ko wa fiance wawe kamera fiance wanje ndiba cyangwa crush wanje Nicyo kintu mba nanga okay ariko bose n'abana beza ni abafana banjye banafasha okay bon ni very good okay ah gogo reka noneho nako Nicole yitwa gogo cyangwa Nicole muri filime y'ubutumwa bugufi niyo mazina tumuziho ubushize watanze nomero ku bantu bahoraga badusaba ngo tuzakubwire ubahe nomero zabo za telefone hari uwaba yaraguhamagaye basi ngo tumenye ko abo bantu banagu baguhamagaye bagusuhuza cyangwa bateshoza impamvu nazibahaye baragutesheje ugutwe gusa hari uwanyandikiye ngo yaravuga ngo ndashaka kwiyuka ubwo byarangiye si impanzi mbese nawe abantu mu makomenti ubu ni uvaro nabi baraza kuvuga ngo uriya muhungu nomero umunsi wabugaruye azaduhe nomero rero ibintu nk'ibyo noneho mu kiganiro cy'ubushize tuganira niko naramubwiye nti abantu bantesha umutwe badutesha umutwe badusaba no kontakite zawe zivuge noneho jyewe nta burenganzira mfite bwo gutanga nomero zawe zivuge arazivuga ubwo rero ndi kumubaza ko hari icyo bamubajije cyangwa se byagenze ariko ndumva ibyo ari byose niba abana naguhamagaye bakagusuhuza birahagije noneho rero tugiye kujya ku musozo w'ikiganiro ndashaka uhereye kuri Ravi ndashaka ugire ikintu ubwira abakunzi bawe ubabwira na proje nshyashya uteganya muri guteganya gushyira hanze n'uburyo n'igihe runaka zizaba zagiye hanze n'abazirimo hanyuma turaza no kujya kuri Nicole nawe agira icyo atubwira ku butumwa bugufi ndetse n'izindi filime zindi ari gukinamo igihe cyo nabwira abakunzi banjye okay n'abo tugendana buri munsi ndi kubategurira proje nziza ubu turi gutegura proje ya mbere bita pilote okay pilote igiye kutwibutsa ibihe bya kera n'ibihe bya kera bivanze n'iby'ubu ngubu season 1 twayigize nk'aho ari pilote wari umuntu w'ibihe bya kera ariko bamutuma kuzana nyine ibirara n'ibyo iri mu bwenge bwishwa ko season 2 itandukanye na season 1 iyi pilote izasohoka ejo bundi yego bayitegura kuko ikweditingwa n'umweditingwa ariyo bita ngo umuntu mukuru mu gihugu uri kweditinga ariho bita Mr. X Mr. X niwe muntu wenyine ufata kuri video ukatumenya ko miliyoni mu ahiye niwe muntu wa mbere uri kwigira Max TV iri kumpamagara ariko nabi ubwo ngubwo iyo bayitegura ipiloti izaza ejo bundi tuzatangira kuyisohora turimo turapropoza ko izasobanurwa bibaye ngombwa kuko abanyarwanda babidusaba cyane ariko ako ugeze uvuze akantu gatoya iyo umuntu ayisobanura gute kandi bayakinwa mu kinyarwanda tugerageza ku buryo nk'ubu pilote
Hema hari ni gifaransa giki. Yoke. Akabamo ni kinyarwanda ariko tugeze toshya amagambo make. Akabamo action cyane. Eh kugira ngo wa musobanuzi aze kuvuga. Yazi ibintu zo kuvuga. Okay. Yeah, ni cyo cyo. Kubera ko nabafana cyane cyane batugira ati ukadusobanurira sometimes bitewe n'uko twebwe abari bigumi cyari kudubika mu mazi. Eh. Ariko cyane kugira ngo nura musobanuzi ashyiremo kagase. Akakantu. Abura junior afite kuna seka muri film. Eh. Bihaje. Abantu bakabikunda. Yeah. Junior cyaruki. Eh, tukavuga ati reka pilote irangire tugasobanurira tubega ko tuzatanga ebyiri isobanuye koko abadiaspora na makoni umusobanuye hari n'abikunda ariko cyane cyane benshi yego koko twabana turi cyane abadiaspora yego tuzaha isobanuye tugacishirizaho tubanye idasobanuye iyo ni pilote akaba magic book gitabo cy'ubufindo iyo niyo niyo kurangiza stress kurangira gushyiramo stress kwa kuno guseka guseka pe irimo ibyamamare ndashatse kuvuga wenda bizizaza tuzabonera aho muri film ariyo muri film ariko ni byamamare mu Rwanda bikomeye okay harimo n'abazungu n'abazungu Mr. Peter bagiye batandukanye bayita magic book kabiri gutegurwayo tuzana twa shootinze episode ebyiri cyo tuzaba shootinga n'izindi nkenye n'undi tudashaka kuba season season one tugiye tuyirekura season kabiri tugiye kure okay ngiye ndi tayari yuko tugiye guha abanyarwanda cyo bita film kandi ziryoshye nakomite ziryoshye ugomba magic book na pilote bazitegura noneho hakaba hari kiramani isohoka buri cyumweru isohoka buri cyumweru kiramani ubwo nyine yo yaba umutima iyo turayimenyereye turanayi yose yo irazwi hakaba kiramani hakaba media series hakaba na paypay izo ni izo zigiye izo zigwashaka okay mwabyiyumviye rero ni la vie ni wowe wari urimo asobanura bimwe mu byari guteganya ni byiza cyane ko abanyarwanda mwese murabivuza bisubiyemo inshuro nyinshi cyane natwe turababwira ruti mujye muri comment icyo mumuziho mukivuge ubutaha nitumutumira kuko kuva yageze kuri Rwanda Paparazzi TV ni ukuvuga ko ari mu rugo ubu nawe twamwakiriye azajya ahora aza mu interview gogo twagiye nawe tubwire ibyo uri guteganya muri ino minsi n'amafilimu uteganya kujyamo byose noneho tujye ku musozi w'ikiganiro ibyo ndi guteganya byinshi byibanze kuri Houseboy Houseboy ni filme muri iyi minsi ndi kwitaho cyane harimo n'udushya twinshi ngira ngo episode yasohotse ejo bundi abantu benshi baramamagaye barambwira ati gugu noneho ibintu uri kudukora naga ariko noneho ubu ngubu izasohoka nyaboneka utarayireba ambabarira kandi subscribe ewa izasohoka azarebe noneho ibyo ndi gukora izindi ntabwo navuga ngo hari izindi nzaba ndi bukinemo muri iyi minsi navuga ngo ni izingizi kubera ko ntabwo zirasohoka ariko vuba abangaha abantu bagerageze barebe Houseboy ngira ngo nko nk'ejo kuwa gatanu cyangwa kuwa gatandatu harakandika episode kazasohoka gashyashya ari nako karyoshye kurusha izatambutse numvise harimo na Eric Kwinyese niyo mpamvu ikibazo cyawe rero ikibazo cyawe ni ikingiki abantu bacu turabakunda niyo mpamvu nanze kubivuga kugira ngo bazajye rero birebere ukuntu bimeze ariko ewe nta kibazo Eric Kwinyese ubu nawe yagezemo niyo mpamvu twabwira ngo bagende barebe ibintu noneho ndi gukora ngiye na Eric yes this is Rwanda Paparazzi TV ikiganiro na kagaruka ni lifestyle ku basitari bose bari ba sinema ba komedi bose hano mu Rwanda ni hano ugomba kujya ubasanga noneho ubundi bakatubwira ibigwi byabo nk'ibyo mwumvise na vie yavuze hano bisekeje cyane n'abandi nibyo tuba dushaka ngo batubwire hanyuma rero jyewe mwumvaga kuri mikono ni Vidi Frank nk'uko bisanzwe ikiganiro nakagaruka rero reka mbabwire ni mukande subscribe kuri X Nation na Kigali Nation hanyuma mumanuke nanone mukande kuri Rwanda Paparazzi TV murebe ubutumwa bugufi ndetse na Houseboy ubwo rero nababwira nti nakagaruka guys ndabashimiye kuba mwaje kwiyo twaduhuriye mu kiganiro mwese Amen yes.